nuko inyoni ziraza zigenza zite soma iryo somo Petero yaranditse igice cya kane urwandiko rwa mbere rwa Petero kane murongo wa 17:18 kuko igihe kigiye gusohora urubanza rukazabanziriza mu b'inzu y'Imana kuko igihe kigiye gusohora urubanza rukazabanziriza mu b'inzu y'Imana ariko se niba niba rubanziriza kuri twe none ni rubanziriza kuri twe iherezo ry'abatumvira ubutumwa bwiza bw'Imana rizamera rite wasubiza yasubiza iherezo ry'abatumvira ubutumwa rizamera rite kandi niba biruhije ko abakiranutsi bakizwa kandi niba biruhije ko umukiranutsi akizwa utubaha Imana n'umunyabyaha bazabahe bariya banyagasuzuguro amaherezo yabo azaba yahe bise bizamera bite kandi ndababwira yuko ijambo ry'imfabusa ryose abantu bavuga reka mbabwire ijambo ryose ry'imfabusa abantu bavuga bazaribazwa ku munsi w'amateka bazaribazwa ku munsi w'amateka ijambo ry'imfabusa ahaho ndahagera ngika bikaba byiza ko nakwifuza kutavuga aho kuvuga amagambo y'imfabusa ngaho gerageranya reba neza amagambo wavuze uyu munsi ayari ayari afite akamaro yarangahe ayari afite agaciro yarangahe ibigambo by'ibihwehwe twiriwemo ibipara bitagira epfo na ruguru amagambo y'imfabusa abantu bavuze ijambo ryose ry'imfabusa bazaribazwa ku munsi w'amateka ahangaha ibyiza twaba abatavuga aho kuvuga ubusa aho kuvuga amagambo atagira icyo afashije reba Imana itangaje Imana yaguhaye yo gushobora kuvuga aho kuvuga ibifasha aho kuvuga ibifite umumaro ukavuga ibitagira icyo bivuze benshi bazambaza kuri uwo munsi bati bangahe benshi uri bangahe benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami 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 nitwahanuraga mu izina ryawe inkubiri y'ubuhanuzi muri iki gihe ntimwayumvise ntimwayumvise inkubiri y'abahanuzi ngabo ahanuye ngabo ngabo nitwahanuraga mu izina ryawe nitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe nitwatokeshaga katika jina la Yesu katika jina la Yesu nitwatokeshaga nitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe nitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe reka tubishyire mu njamake mwami ntabwo uzi ko twakoze ibitangaza bitagira umubare kandi mu izina ryawe nibwo nzaberurira nti ubwoho nzaberurira nti sinigeze kubamenya sinigeze kubamenya nimwumve imbere mwankozi zibi bimwe aho iryo jambo ni rya nyiraryo abahanuzi abakoze ibitangaza bashoje ari inkozi z'ibibi twakoze ibitangaza baravuze ngo twakoze ibitangaza we yabonye ko bakoze ibibi twarahanuye mu izina ryawe nyamara we ntiyigeze abatuma mbega uko dukwiriye kwigengesera ku buriganya buriho muri iki gihe mwami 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 oh mwami Yesu mwami oya keretse ukora ibyo data wo mu ijuru agenza ate ashaka ibindi namanjwe uwareka kuvuga agakora yaruta uwavuze amagambo atagira umumaro ibikorwa biravuga kurenza amagambo kwiringira TV ubutumwa bwiza kuri benshi gukizwa kwa benshi Matayo 24 umurongo wa 14 sakramenti iryo jambo ubwaryo risobanura kweza yego kandi ni ukuvuga ngo ni imigenzo imihango yashyizweho na kiliziya gatolika yego kugira ngo yeze abantu no gutagatifuzwa yego mu kinyarwanda cyabo yego yego cyitwa gutagatifuzwa yego muri yo rero harimo batisimu ukaristiya ukaristiya gukomezwa penitensiya siko ko barwaye ubusasaruzi no gushyingirwa paso no wabayeho nabaye we nagufashe ndagutakiye rwose
Eh, namubonye. Amasakramento nangahe, narindwi. Batisimu, ukaristiya, penitensiya, gukomezwa, gusenga kw'abarwayi, ubusasaridoti, gushingirwa n'ibindi byose. Haya. Rero bambwiye ko bifuza icyo kumenya icyo gitabo ndakibabwiye nicyo ngicyo hanyuma ngo nsubire muri zinteruro zikitwa ama icyo bita indulgencia indulgence impuhwe za kiliziya kiliziya igirira abantu impuhwe ikabaha imbabazi indulgencia indulgencia ni iki indulgencia ni impuhwe kiliziya itugirira gucirukira ibyaha twaherewe imbabazi ngo koye kuzakirangiriza muri purigatori muri purigatori rene irindi somo nta mwanya nari boneranirirerire izo ndurugensiya kiliziya izivana he izo ndurugensiya kiliziya izivana mu kigega cyayo icyo kigega ni kigega ki ntabwo singibi bigega byanyu muzi kigega cya kiliziya kigizwe n'ibikwiro bya Yesu na Bikira Maria dore ukoze icyaha wese agomba kuriha Mungu cyangwa akibabaza cyangwa se akababazwa abyemeye abikuye ku mutima maze rero Yesu na Bikira Maria nta cyaha bigeze gukora na gito kandi babonye imibabaro myinshi hano muri isi mugira se ngo umubabaro wabo wapfuye ubusa yewe n'abatagatifu turabireba bakoze ibyaha ariko kwihana kwabo kwaruse ibyaha bakoze maze gukiranuka kwarenze kwasumbye kwarenze kwasagutse kubyiza bakoze ibyiza bakoze bimaze gusaguka birasesekara nibyo byitwa ibikwiro maze kiliziya irabifata ibishyira mu kigega cyayo ukiranuka kwasagutse kuri Yesu ukiranuka kwasagutse kuri Maria nuko abatagatifu ba Paulo na ba Petero nabande bagize gukiranuka kwinshi kurasaguka aho kugwa hasi kiliziya ibishira mu kigega cyayo icyo kigega rero nico kigega cya kiliziya ntabwo ari kigega nk'iki cyacu nuko rero iyo kiliziya ishatse kutugirira imbuwe ikadaha kuri ico kigega izo muwe ikaziduhaho ikaduhimbabaze itudahiye kuri ico kigega mbese indurugenzi yazi zarangira muri ico kigega oya tiziteze kuzarangira iteka ryose izo ndurugenzi ya nizi dore imbabazi duhabwa umuntu ukoze ikimenyetso cy'umusaraba ati ku izina rya Patri na Mwana na Roho Mutagatifu cyangwa ku izina ry'Imana Data Mwana na Roho Mutagatifu ahabwa indulgence y'iminsi 50 iyo yakoze mu mazi y'umugisha akubirwa kabiri ahabwa iminsi 100 yavuze amasengesho dawuri mu ijuru ndakuramutsa Maria ubaye patri nandi masengesho nkayo ngayo uwo wawe ahabwa indulgencia ziteka ryose ntiyongera kugira icyabazwa nuko rero uzavuga aya mazina ati Yesu ni iminsi 300 Maria iminsi 300 mutima wa Yesu mutagatifu iminsi 300 uzaramutsa kiliziya kugera kuri kiliziya uti waramutse kiliziya nyagasani uzahabwa indulgencia ziteka ryose ni nyinshi nta wazirondora noneho badusaba uzavuga iri sengesho rigufi twaraye dusomye ngo bakristo mwe nimuharanire kuzajya mu ijuru ako kanya mukimara gupfa nimuharanire kuzajya mu ijuru ako kanya mukimara gupfa kuko n'umuriro wo muri purigatori urababaza nimutinye rwose umuriro wa purigatori nawo urababaza cyane maze musindagirire kuri aka gasengesho
kagufi muje muvuga buri munsi mu gitondo muti nyagasani indurugenzi yazirimo masengesho ngiye kuvuga uyu munsi nizindi ziri mu byo nza gukora sizonzi nizo ntaze ungirira ubuntu nzibone zose gategisimo ya kabiri bansabye gusomamo ni interuro nkeya ni gategisimo yitwa imbonera rugo igitabo cy'umukristo batubwiye ububasha bw'abasasaridote ubushobozi bwabo ko buri hejuru buhwanye n'ubw'Imana neza neza reka tubisome twihuse nabyo hanyuma tuje mu isomo ryacu ry'uyu munsi ubushobozi cyangwa se umusasaridoti aba igisonga cya Yesu ate mwumve ibyo mutagatifu Yohana Vianney yigishije abakristo be yirabwi ati umusasaridoti ni umuntu uri mu cimbo cya Mungu kuraritari ntavuga ngo Mungu akugirire kuraritari ntavuga ngo uyu numubiri wa Kristo cyangwa se numubiri wa Yesu ahubwo aravuga ati uyu numubiri wanje mu ntebe ya penitensiya ntavuga ngo Mungu akugiriye imbabazi ahubwo aravuga ati njyewe nkugiriye imbabazi uko niko afite ububasha ibyo akora ibyo abamarayika ndetse na Bikira Mariya ntabwo babishobora yarongeye ati nahura n'umusasaridoti ari kumwe n'umumarayika nabanza kuramutsa umusasaridoti kuko amurushije ububasha arongera ati igihe mubona umusasaridoti mutekereze muti niwe wangize umwana w'ima wa Mungu muri batisimu kandi niwe wangaburiye Yesu mu karisitiya mbese ibyiza byose by'ubuzima bwa roho tubikomora cyangwa se bituruka ku musasaridoti kuko bagendana na Mungu aho bajya hose aho umusasaridoti atari habaho gupfa nabi cyangwa kurimbuka ngibyo rero ntago mbisubiramo nuko byagenze nayo mateka hari kandi twayize igihe kirekire abizeyo namwe turayabamenyesheje ibyo biri muri Daniyeli cyo cya munane ko Kristo azamburwa igitambo kakurwaho ubushobozi bwe bugahabwa abandi bantu isomo tugiye kwiga uyu munsi kuri uyu mugoroba ni isomo risoza ayo twize muri iki cumweru n'icya kibanjirije tugiye mu rubanza wa musomyi wanjye rero nafate Bibiliya maze dusome icyo Bibiliya itubwira yemwe mbega uko ngiye gusoza vuba vuba mugataha bose nimutekereze ko ngiye kubatinza ahangaha murebe ku masaha yanyu iminota iraza kuba mike cyane wa musomyi we wamaze gufata Bibiliya yawe wayishikiriye wagiye rero tugiye mu rubanza ni ryo somo ryacu ry'uyu munsi twarinyuzemo mu nshamake aho twatangiriye amateraniro mu gitondo urwa kabiri rw'Abakorinto isha cya gatanu umurongo wa cumi mwebwe ubwo muri bakuru rero mutari abasore n'abana ndabigisha nk'abantu bakuru urwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto isha cya gatanu umurongo wa cumi kuko twese dukwiriye kuzagaragarizwa imbere y'intebe y'imanza ya Kristo ngo bangahe mwumve bangahe kuko twese dukwiriye kuzagaragarizwa toma twumve kuko twese dukwiriye kuzagaragarizwa imbere y'intebe y'imanza ya Kristo imbere y'imanza ya Kristo kugira ngo umuntu wese ahabwe ibikwiriye ibyo yakoze akiri mu mubiri ari ibyiza cyangwa ibibi abakiri mu mubiri mugere mucya turebe abakiri mu mubiri hake abawuvuyemo abavuyemo muri he
hanumwe mbonye ibyo twakoze ibyo mwakoze ibyo bakoze bakiri mu mubiri somi yo nterura numve neza bakiri mu mubiri ibyo bakoze kuko twese dukwiriye kuzagaragarizwa imbere y'intebe y'imanza ya Kristo kuko twese dukwiriye kuzagaragarizwa garaza imbere y'intebe y'imanza ya Kristo kugira ngo umuntu wese ahabwe ibikwiriye ibyo yakoze akiri mu mubiri hari umuzabihomberamo ibyo yakoze akiri mu mubiri azabihemberwa ibihe nibihe ari byiza cyangwa ibibi se n'abanyabibi bazahembwa burya se nabo ndo baruhiye ubusa uwakoze ibyiza azabihemberwa n'inkozi y'ibibi igenzi ite ibihembo by'ibyaha niki ariko impano y'imana n'ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu nshuti zanjye muri uyu mugoroba nimuzirikane ko ibyo dukora turi mu buzima tuzabibazwa imbere y'intebe y'imanza ya Kristo bavandimwe icyo tubwiriza ubutumwa bwiza bwose bwerekeza ku rubanza Petero nawe yarabyanditse mu rwandiko rwe rwa mbere yanditse rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya kane umurongo wa 17:18 rwandiko rwa mbere rwa Petero 4:17 kuko igihe kigiye gusohora kandi dore kirasohoye urubanza rukazabanziriza mu b'inzu y'Imana rubanza rukaba rubanjirije mu b'inzu y'Imana ariko se niba rubanziriza kuri twe none se niba rubanjirije kuri twe iherezo ry'abatumvira ubutumwa bwiza bw'Imana rizamera iherezo ry'abatumvira ubutumwa bwiza bw'Imana none rizamera rite kandi niba biruhije ko abakiranutsi bakizwa iryo somo rirangora kandi niba biruhije ko abakiranutsi bakizwa utubaha imana n'umunyabyaha bazabahe sinzi uko bizasobanura niba biruhije ko n'umukiranutsi akizwa niba biruhije ko umukiranutsi akizwa inyoni ziraza zigenza zite nakubita y'ijisho ko muri iryo somo urwandiko rwa mbere rwa Petero 4:17 usiku urangajwe n'agakagaka kigiye gusohora urubanza rukazabanziriza mu b'inzu y'Imana uko igihe kigiye gusohora urubanza rukazabanziriza mu b'inzu y'Imana ariko se niba rubanziriza kuri twe none ni rubanziriza kuri twe iherezo ry'abatumvira ubutumwa bwiza bw'Imana wasubiza yasirizirwa mu mahwa kandi niba biruhije ko abakiranutsi bakizwa kandi niba biruhije ko izo munzira zigenza zite akizwa biratoragura iki kinyoni gitoragura umunyabyaha bazabahe bariya banyagasuzuguro iki kinyoni gitoragura bazabahe rikigendera ni ikibazo abazi gusubiza muzasubize niba biruhije ko namwe mwicaya yemwe n'abakiranutsi abaziranenge birabakomereye ngo bakizwe none se abasuzuguye ubutumwa bwiza iherezo ryabo rizamera rite inshuti zanjye ikibazo giteye ubwoba ntiwumva se icyo turi kubwirwa ahangaha Matayo igice cya 12 Matayo 12:36 Matayo 12:36 mbega amagambo akomeye cyane inshuti zanjye bise bizamera bite kandi ndababwira yuko ijambo ry'imfabusa ryose abantu bavuga reka mbabwire ijambo ryose ry'imfabusa abantu bavuga bazaribazwa ku munsi w'amateka ijambo ry'imfabusa ahaho ndahagera ngika bikaba byiza ko nakwifuza kutavuga aho kuvuga amagambo y'imfabusa ngaho gerageranya reba neza amagambo wavuze uyu munsi ayari ayari afite akamaro yarangahe ayari afite agaciro yarangahe ibigambo by'ibihwehwe twiriwemo ibipara bitagira epfo na ruguru amagambo y'imfabusa abantu bavuze ijambo ryose ry'imfabusa
bazaribazwa ku munsi w'amateka. Ahangaha ibyiza twaba abatavuga aho kuvuga ubusa, aho kuvuga amagambo atagira icyo afashije. Reba Imana itangaje, Imana yaguhaye yo gushobora kuvuga, aho kuvuga ibifasha, aho kuvuga ibifite umumaro, ukavuga ibitagira icyo bivuze. None se niba biza tuzabibazwa, uwahitamo kwicecekera aho kuvuga ibitagira umumaro. Mwebwe mwicaye hano, dore iyo nkuru igeze mu matwi yanyu. Ushaka kumva arumve, kandi n'udashaka kumva nawe ibyo biri hariya. Matayo 7:21. Matayo 7:21. Nuko muzabamenyera ku mbuto zabo, kandi ntimuzabaririze, muzabamenyera ku mikorere yabo. Umuntu wese umbwira ati mwami mwami, uriya wirirwa avuga ati mwami mwami mwami, si uzinjira mu bwami bwo mu ijuru, uwo ntabwo ari uzinjira mu bwami bwo mu ijuru, keretse ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka, keretse uhirimbanira gusohoza imirimo ya data. Soma hirya numve. Benshi bazambaza kuri uwo munsi bati, bangahe? Benshi. Uri bangahe? Benshi bazambaza kuri uwo munsi bati, mwami mwami, mwami mwami, nitwahanuraga mu izina ryawe. Inkubiri y'ubuhanuzi muri iki gihe mwayumvise? Ntimwayumvise inkubiri y'abahanuzi ngabahanuye ngabo ngabo, nitwahanuraga mu izina ryawe, nitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe, nitwatokeshaga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nitwatokeshaga, nitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe, nitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe. Reka tubishyire mu njamake mwami, ntabwo uzi ko twakoze ibitangaza bitagira umubare kandi mu izina ryawe. Nibwo nzaberurira nti, ubwoho nzaberurira nti, sinigeze kubamenya, sinigeze kubamenya, nimwumve imbere mwankozi zibi bimwe. Aho iryo jambo ni rya nyiraryo. Abahanuzi abakoze ibitangaza bashoje ari inkozi zibiri. Twakoze ibitangaza, baravuze ngo twakoze ibitangaza, uwe yabonye ko bakoze ibibi. Twarahanuye mu izina ryawe, nyamara we ntiyigeze abatuma. Mbega uko dukwiriye kwigengesera ku buriganya buriho muri iki gihe. Mwami mwami mwami, oh mwami Yesu mwami, oya, keretse ukora ibyo data wo mu ijuru agenza ate? Ashaka ibindi namanjwe. Uwareka kuvuga agakora yaruta uwavuze amagambo atagira umumaro. Ibikorwa biravuga kurenza amagambo. Icyo twavuze kizagereranywa n'icyo twakoze. Niba twaravuze turi inkozi z'ibibi, twakoze ibitangaza, twavuze izina ryawe tuti mwami mwami, nyamara imikorere yacu ntiyari ihwanye n'ibyo umwami ashaka. Ubushake bw'Imana bubonekera hehe rero? Ubushake bw'Imana bubonekera mu mategeko yayo. Kuva ku itegeko rya mbere kugeza ku rya cumi nirwo rugero rw'imikorere y'abantu Imana yatanze ngo bagaragaze ko bayubaha. Naho abanyamagambo ndabarahiye nifashishije rira jambo, bazabwirwa ko ari inkozi z'ibibi, nta n'umwe uzahemberwa amagambo keretse ibyo twakoze. Kandi kuvuga udakora, hari igitabo kimwe nasomye kivuga ngo kuvuga udakora byangiza imico. Iyaba uyu munsi nge namwe twari duhisemo kugabanya amagambo tukongera ibikorwa, mbega aya magambo tuzakizwa nande? Byaje 14:7. Cumi na kane umurongo wa karindwi.
avuga ijwi rirenga ati mwubahe Imana kandi muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko mwubahe Imana kandi muyihimbaze kuko igihe cyo guca imanza kirasohoye iyo dusomye muri Matayo iri somo ryo muri Matayo rijyanyiranye n'iri ngiri Matayo 24 musoma amagambo hari muri Matayo 24 dusome amagambo meza ari kuri ra murongo wa 24 murongo wa 14 murumve neza ko bihwanye n'iyi ntero iranga bihwanye n'iryo mu byahishuwe cyane kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya mu rukiko ntabwo urubanza rwacibwa ntabatanze ubuhamya kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose hano hano gusubiramo ngo nunyize ku muhanda n'umushyitsi wabagendereye ibi byuma biri kuvuga bigasasira no muri ariya mazu n'uwo bari kogosha akumva mwahisemo kumushyira ku karubanda buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga imberuka ihere ku izina ijwi rirenga rivugira mu byasho ngo nimwubahe Imana kandi muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye muramye yaremye ijuru n'isi nyanja n'amasoko umubwiriza 12 murongo wa 13 za 16 umubwiriza 12 murongo wa 13 usoreze ku murongo nibura 14 urabumfashije cyane iyi niyo ndunduro y'ijambo arega tugeze ku musuzo iyi niyo ndunduro y'ijambo byose byarumviswe wubahe Imana kandi ukomeza amategeko yayo wubahe Imana kandi ukomeza amategeko yayo kuko ibyo ari byo bikwiriye umuntu wese nta n'umwe bitareba kuko Imana izazana umurimo wose mu manza kuko Imana izazana umurimo wose mu manza n'igihijwe cyose ari cyiza cyangwa ikibi n'igihijwe cyose cyaba ari cyiza wahishe n'ikibi wahishe byose bizaza mu manza hari impamvu izatuma biza mu manza hari abantu bakora ibyiza ariko umugambi ari ibibi kuri uyu mugoroba Imana iraduhamagarira nje nawe kwitondera amategeko yayo kuko ari byo bikwiriye umuntu wese hirya y'ibyo hari imanza umuntu wese azashirwa mu manza ibyo yakoze ari ibyiza ari bibi n'ibyo ahishe byose bizajya ku karubanda ariko n'ibyo twakoze rwihishwe n'umugerengo birahishwe ntabwo nubwo wabihishe ariko wowe urabizi ko wabikoze mu bahamya Imana izatanga mu rubanza nawe urimo dore ntubasha kwibesha ntiwabasha kuriganya ibintu ngo uvuge utazi ko wabikoze buriya muri twe hari amategeko y'Imana y'ubutungane umutimanama urakiranuka urwana na nyirawo akawurusha kamere ukakwihorera ariko niwe wandika ibyo wakoze byose umutima nama ni igitabo cyiza cyanditswemo ibyo wakoze byose ubasha kubesha itorero wabasha kubesha akagari kose n'akarere wakabesha n'igihugu wakibesha cyose bakakwemera bakagukomera mu maki ahantu n'umuryango wabubesha ariko hari batatu nasomye gutabasha kubesha uwa mbere ni wowe ntabwo wabasha kwibesha ngo ubishobore
ngaho ni mwibeshe ndebe ko muremere hagira uwibeshe akafite inka y'ikibamba none hataje kuyicura arajayura hagira uwibeshe akafite diplome kandi atazi gusoma mu gitondo aje kwisabisha akazi hagira uwibeshe akafite miliyoni mu nzu aje kugura ibyo yabuze ntago wabishobora kwibesha kandi nibyo wakoze urabibesha ariko kumva ngo yemwe ngumva ngo ndahikuye ngo ariko byari bikomeye na satani ntiwamubesha uko niwe se w'ibinyuma yigeze afata abahungu bari kubwiriza b'inzererezi bari kugenda barazerereza izina rya Yesu bati katika jina la Yesu turagukijije dayimoni we toka dayimoni kagenda undi ati katika jina la Yesu satani we toka nuko ahura n'umudayimoni umaze imyaka ubirambye mu muhanga ngo katika jina la Yesu ngo genda uwo Paulo avuga niko izo nzererezi ziri kuvuga Paulo yavuze mu izina rya Yesu uwo Paulo yavuze dayimoni yaramaze ati mwibesha Pawulo ndamuzi na Kristo ndamuzi mwe muri bande ndibisobanura birabananira babaciraho imyenda birutse nk'abasazi iyo nindi yashije indundiro y'ijambo iyi niyo ndundiro y'ijambo byose byarumviswe ubaha Imana kandi ukomeza amategeko yayo kuko ibyo ari byo bikwiriye umuntu wese Imana izazana umurimo wose mu manza n'igishwe cyose ari cyiza ari ni kibi ni Imana ndi wayibesha ntibyashoboka ibyo byose murabikora nkabihorera mukibwire uko mpanwe namwe musumwe nzabishira ku murongo mbitondetse hatavuyeho na kimwe nyamara ku musozo w'iri somo ryacu hari isomo ry'ibyiringiro dufite ahangaha mu rwandiko rw'Abaroma igice cya 8 interuro ibanza ndashaka ko tugira umugabane w'ubugingo bwacu kuri mugoroba Abaroma icyo cya 8 murongo wa mbere umugabane w'ibyacu byose niba urubanza rukomereye n'abakiranutsi hari ubwihisho Imana yaringanije ayo magambo arasobanutse neza neza mu Baroma igice cya 8 interuro ya mbere ibanza ngo iki imibereho mishya y'abari muri Kristo Yesu uwo murongo wa mbere ngo iki Nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu Nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu wonyine ntateka bazacirwa Imana ihimbazwe ntateka bazacirwaho nta kindi kidufasha uturinda urubanza waciye urubanza neza agatanga ubugingo bwe ku bwacu wo tugomba kwizera tukaba muri we akadushoboza byose agahumuriza imitima yacu akaduha ibyingiro byo kuzamuntu bwazabagarutse ni Kristo wenyine Imana itubashishe kuba muri iryo sezerano bangahe bavuga bati muri Kristo honyine niho tufite ibyiringiro kuko abari muri Kristo ntateka bazakirwaho ibiganza byanyu mibirambure kuri isabato nziza ibiganza byanyu Imana ibyeze kandi bitunganye bihwanye n'imitima yanyu kandi bidatinze araje azatujyane mu bwami bwe iteka ryose kubwa Yesu umukiza wacu Kwiringira TV ubutumwa bwiza kuri benshi gukizwa kwa benshi Matayo 24 umurongo wa 14